Hi, muraho mumeze mute? Turizera ko mumeze neza, natwe tumeze neza. Nabatameze neza, umwami Imana abakomereze amaboko. Turabashuhuje rero mu mpande zose z'igihugu cyacu, amajyaruguru, amajyepfo, uburasirazuba n'uburengerazuba ndetse n'abo hanze y'u Rwanda. Turabashuhuje mwese, Imana yo mu ijuru n'ukuri ibaha umugisha. Tutangiye rero ikiganiro cyacu mbere na mbere n'Imana, twagira ngo dusabe umukobwa mwiza turi kumwe hano adutangirire n'isengesho, kuko byose imbere ni Imana. Baha Imana dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ni ryubahwe. Mana turagushimye, tugushimiye uyu mwanya, turagushimye yuko waturinze tukaba tugejeje no masaha tugihumeye ku mwuka w'abazima. Uwiteka si ku bwacu, ahubwo ni ku bw'izina ryawe. Turagushimye rero data kugira ngo udushyigikire ibyo tugiye kuvuga n'abari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mana rero udushyigikire muri byose, ibyo tuvuga, ibyo tugiye gukora byose, ubane natwe ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Yarakoze rero kudushyira imbere y'Imana. Ndumva tutabibwiye kandi buri wese hano ni mukuru arivuga. Twahera rero kuri murakoze. Nitwa O.N.E igena, ndi umumama w'abana babiri, ibindi Yesu aduha n'umugisha. Murakoze. Ego, murakoze. Nanjye nitwa Nadine Shakamizero, ndi umukobwa, nkaba ndi bucura. Murakoze. Murakoze. Nje nitwa Eveline niyo Muhoza, nanjye nkaba ndi murumuna waba bose usibye uriya unkurikira. Tugiye kujya dukorana ibiganiro. Nanjye amazina yanjye ni Ingabire Odile, birenze ibyo Imana iduhana umugisha. Ni njye usigaye, kaba ari nanjye mukuru wabo. Nitwa Odete cyangwa se Mama Prince. Odete, Oda, Odile, Emerine, Nadine, mwatumenye twese. Noneho rero chano yacu yitwa The One TV Show. Ushobora kwibaza ati se The One ni One tuzi yarimwe? None se kuri mutudomo byo byaba ari ibiki? Niyo mpamvu rero tugiye gusaba Oda adusobanurire birambuye, se The One bivuga iki, cyangwa se mwarihisemo mukurikije iki? The One TV Show ni TV ihuriyemo n'abavandimwe batanu, twese turavukana, twonsibere rimwe, duje ababyeyi bombi, papa na mama. Nk'uko rero twamaze kubibwira, hari Odete, Oda, Odile, Nadine, Emerine, niyo mpamvu twise The One. O ni twafashe O z'amazina yacu, O zibanza ku mazina yacu, N ni Nadine, E ni Emerine. Niyo mpamvu TV nyine twayise The One TV Show. Tusobanurira The One icyo bivuze. Mwumvishije ko ari impine y'amazina yacu. Mushobora nanone rero kwibaza muti se abenshi babyita ngo kuri iyi mihanda, muje kuri iyi mihanda muje kutugezaho iki? Niyo mpamvu Emerine rero tugiye kumuha akanya nawe akatubwira ibijyanye n'ibyo tuzajya tunyuza kuri cano yacu. Tugiye kujya tubatsamo rero ibintu bigiye bitandukanye, ariko mbere na mbere Imana, turashaka kujya tubaganiriza ku ijambo ry'Imana, tukaganira kuri fashion, tukaganira kuri interior design, ku buzima rusange, kuri entertainment, mbese ubuzima rusange, lifestyle y'ibintu duhoramo, wenda dushobora no guhindura tukakora apati y'ibyo bintu tuvuze ijambo ry'Imana. Murakoze.
Ngira ngo rero mumaze kumva the one, mumaze kumva ikigamije byose, turabasaba rero please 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 turabasaba share, turabasaba gukora subscribe mugasharinga izi video zacu, uwo yafashije akayisharinga nundi, mugakora comment mukaba mwatubwira nibyo twahindura. Turabasabye rwose mukore subscribe kandi dushimira abantu bamaze kuyikora deja ndetse n'abagiye kuyikora, kandi nukuri turashimira umuntu wadutije hano hantu yitwa Chaguwa. Chaguwa one love. Turabashimiye rero, tubashishikariza kudukurikira n'ibindi biganiro byose tuzajya dushyiraho. Murakoze cyane. This is the one TV show. Don't forget to subscribe, share, comment, and like. Ciao!